muntu nk'abandi natandukaniro Imana ikwibutse none ejo abantu bakuyoberwa wakwambara ukaberwa keretse utayabonye wavuga igifaransa icongereza kikaza naniringara savuga naringara avuga niringara ariko undi n'ikiyarwana kizaza ariko ako uzarebe ukuntu ifaranga rikoranye ubuhanga bukomeye uko n'umucecuru utazi gusoma no kwandika abazi gutandukanya igihumbi n'inoti ya 2 ibyo babyita amaco y'indapeti yana amaco y'indi Imana ni umuhanga kabisa ni Imana ni umuhanga Imana ni umuhanga naje rero nari nguhamagaye kubera nyine urabizi nyine nivyo nayo impaye kubwira ngo Imana ni umuhanga ko yafashe ibintu by'ubuki diagira ngo baje bahuza abantu kakuriya bahuza amakipe tugahurira muri stade tukajyaho ariko ntago byashoka ukuntu burabuki buryoshe Imana yarabufashe iravuga iti bazaje baburya babiri va mu boki yewe kandi arico kintu ngiye kukubwira ndagira ngo nkubwire ese urafata ibintu by'inzuki ukabihuza n'ibintu bitumvikana ko nubu ntago wabona uko bigereranya nabyo nagira ngo nkubwire unkabe kuri geto nanje nyine ubwo bwuki muri gati uzanye nde jewe umukunzi wanje ntubizi ndamuzanye gaye ese kuri mutsimbizi narye jewe uramubona n'umwana w'ikizungerezi mwiza cyane w'inzobe asa neza cyane bikomeye ese nindavuga ko igikara barimo jewe nkunda inzobe ntukampa amahitamo yawe ko ndagira ngo yari itukuje cyangwa n'inzobe karema aiwe ntago yitukuje kumwana uramubona ese iyo haje ko nkubu hagize nkintu kiyo akavuga bati hagiye kongera kubyarwa undi mucunguzi uzatubambira niwe wo mubyara njewe oya uwo mukunzi wanje niwe wamubyara iyo uwo ngugiye kuza muri geto ni wabyara umucunguzi ko ndagira hari ubuki baje bita uwo yabyara shitana ntaga shitani ugiye kuzana muri geto yabyara umucunguzi uzi kuntu ari mwiza ariko nawe yacungura wenyine niwe yacungura yacungura abantu bose ko tuzi ko na Maria yari mwiza cyane ngo nazacungure uzi kintu se ndi kugira ngo umbabarire unkabe kuri geto nanje mfate agatoki ngakoze mu buki bw'ubuhura muri gato unika shaka gato ndakundaga yewe nawe ndabizi ntago wayenyema shaka basanga jewe tago narenza uyu munsi turi ninga ntago tuba twakoze ndakoresha amasaha impinga ni biki ninga ni amwe muhita kwa gatandatu n'amasaha nkane gusa kaba ntago ntinda mu kuri post shaka gato nshaka gato kandi nta faranga mfite ngutize gato kubuntu sura umuntu wanje uzanemo uzagucungura uko ni marayika ni gitangaza n'umuziranenge ni byose ni byiza kuri nje nawe arige yazo aba mwiza kuri amasaha agimbwiye amasaha ane amasaha ntago turi butinde ko nanje nduhuka kuri ninga nagiraga ngo tubigenze gusha uri umuntu wacu uri umugabo hari abantu baje bavuga ngo uri gwene gwacu nawe gaye uri wanje ntago nzakure ngende nona ngende ko ndagukunda wacu we uri umuntu mwiza ndi umuntu mwiza Imana izaje guhumugisha izo kwagurire geto noneho tuje tuja muri etaje ndi umuntu gwanyu ngo mu bisozi miremire gayewe ariko uzompinka inka ntago no guhimwe zoguhika nyinshi cyane ngoye ni famu yo kuziragiramo zompika ni famu uzomubushye nzogwana umushumba n'umushumba kurakoze cyane shize gusa uzampinga se wowe ufite izihe nawe nturi inka urahamagarika amasaha n'amasaha ugatinda wabonaga ndi ifoto hari iminota n'ibiri ishize watinze rwose bimeze bite se ni sawa pe wowe se kwahagira n'ubundi wirukanka ufite ikihe urumva ndi gutabaza habaye iki shiri wawe yabaye iki yabaye isamaza urumva siwe shiri wawe afashwe n'umutima muri geto yasi umutima gute muri urumva nyine yari kumwe n'umukobwa nyine ushutiye muri geto ngumuki umukobwa ushutiye afashwe n'umutima ngumuki umukobwa ushutiye muri geto hoye ndi kumva na sheri we
sheri we wa kabiri se mbese ntago ari njyewe sheri wiwe ubwo ni n'uwa kabiri rero afashwe ntabwo bishoboka uri kumbeshya ibyo bintu ntabwo yabinkwa ejo ubundi yarangiye nyine iwabo nyine ubwo urumva nuko byagenze rero afashwe rero n'ikintu cyitwa umutima arumva none ubwo arimo nanjye gutabaza ngo dushaka abantu bamuvuza ahubwo nutatabara ushira ushanga apfuye njye ntabwo ibyo ndi kubyemera tugende tujye kureba ntabwo ibyo ndi kubyemera gute namahoro amakuru y'iminsi se ugiye heza narivuye hano twenda nayo waguri botike baba baba kudodere bagita mariniyeri byaranje urabona nyine bimeze bite se meze neza turashimye papa w'umwana se araho ameze neza abari guhiga harya bisamaza ni papa ni wambwe kuri papa w'umwana yego kabisa bisamaza tabeshya ni papa w'umwana sinakubeshya ariko abakobwa rukundo maranye muri quartier hano mugarukundo abakobwa urumva ubateye inda n'abantu nka batandatu ukaberwa waguteye inda ugafata umwuka mwitirira ntago nakubeshya se ntago natinya nibisamaza uwo nane se tabeshya bisama yaje nose se ujibona tunabana mu rugo jambona rimwe azaka ubu yaje no kwiga amafaranga ahubwo reka ngo amakuru meza nyuma y'amezi abiri turi hafi kujya ku muzi yacu yo kodesha nyine mve nandi patantine uve ko atatu niye mu nzu yawe mbane n'umugabo wanjye none samaza se mu bana ko bisamaza umuzi neza cyangwa ni nusi umugabo wanjye warinda ndamuzi neza ni umugabo uhagaze ku ijambo rye ni umugabo nyampugabo dore nari kunyandikira maze ari kunyandikira yanjye none sereka ngo abwizo ko sibyo bisamaza ko musize muri gato nugatevya ni bebe reka gutevya ibyo byita gutevya wana reka gutevya okay ubwirana gusanga nanwa tudafuza reka ngubwirana gusanga ngene mite mu kwereka bisamaza sibyo kindi hagare kuri boutique yo kwa Karisi taje nzema gusanga wereka bisamaza nitubabanzi turabanzi gute kandi ngende ahubwo se ninkwereka ko bisamaza akubeshya turabakunze wenda ari surprise mshaka nkorera nyina tugare surprise sawa nari nanwa nari ahubwo se mano bitese yes umeze neza nizere ko utarambiwe she narambiwe se mano reba masa umagaritse ya birihuta n'ubundi ntabwo ndi bugutinze shiri wawe ngo mutahe nako ngo shinishe nigeranye na shiri wawe igendanye na shiri wawe byose bisamaza se kandi akuntumye iki kanda bisamaza angora gushaka byihutirwa shuwa shuwa yabaye iki oya nta kintu yabaye ni muzima ahubwo bisamaza we nyine aragushaka nyine ngo mubugane shuwa Biana wajyantu sheri samaza wenda wasanga agiye no kwereka abake nako wasanga agiye kukubwira ko ari wowe wenyine sorry wasanga bisamaza aho hantu garuka ndagarutse ndahari wasanga bisamaza nyine agiye kukubwira ko agiye gutera imitoma no way ikarame garuka waruvuze nari mvuze umutoma wabisamaza bura basanga ari noze ko agira imitoma se none se umutoma ni nabakeba blonde abakeba oya okay reka mubwiza ukuri ese bisamaza no wenyine mukundana mani ni nje nyine kuko bisamaza blonde usko yaje gufata irembo irembo ryarafashwe ego ko bisamaza yaje gufata irembo mu rugo ubwo se arimo arasezera mano mbabarira twari turi inshuti oya irembo nimba ryarafashwe ubwo arimo arasezera ubwo ntacyo bitwaye reka nikomereza oya nimbiri none se ntuvuze ko ryafashwe nyine yaje gufata irembo ahubwo mbwira nyine ubwo yarankumbuye niyo mpamvu akubwiye ngo genda ubwire kamaze oya nyine ubwo ahubwo ngiye ubwo ntago akirembo se nari nkazimo ariko ubwo kajemo ubwo umukobwa ari kumwe muri ghetto arimo arasezera mano ariko se mano none se ubwo twabigira ikibazo n'ibirembo ryarafashwe uwo mukobwa bari kumwe muri ghetto ninde nawe ugomba kubicunga nk'inshuti yanjye naguza amazina muri ghetto yande makwereke se hanyereke nkwereke ibyo nikorera ariko ibintu byo gukora nibigize ko ngiye kwereka kandi icyo nicyo kibi cyawe nibyo turabyemeranyije ariko inzira hafi ya biri niyi
ntago nzi aho bari ntago nzi geto barimo ngo ni hehe we mbwira serious aha niho hafi kuko nge ndashaka kumugeraho nyumva none se nusanga umuntu yagiye uramushwanyuza ute tugende ibintu bari kumbwira nge sinjye ni Manu Samaza muntu wanjye akazi kare kugenda neza se ubu kiri muri bari gata okay none se harya ubwo ryoherwa ifaranga wapi none se bisama harya ubwo iminota itararangira ariko ntabwo ndi ukumva uri kuvuga gahoro rero none se ariko wongera ijwi ye cyangwa se ninjira ni karibu wi hahindutse ahera none se ari ubwo umuntu yitwa Kamiya ndamubwira ngo ikira ariko Manu kuki uzana ibintu by'amasi inka zandurutse ibintu by'amase inka zagiye koko wamugane ndeka kubizana inka zandurutse ntubongeye kuzana ikiganiro cy'amasi imbere yanjye bose Sandra wenda nkubwira ikira nimba Kamiya ari amase ubwora inde munitwa Sandra ariko Manu kurazana ibintu by'igisebe nje ndisaze ngo ngigisebe wamugana ubwo se ngigisebe ndisaze je ntukanzanira ibyo ngibyo unje mfite umuziranenge umuzirankoni umwana wakuze neza woza amata akisiga ikimuri rwose araryoshe umuziranenge musa n'inyange waje kunsura yisukuye ameze neza rwose umwe wanze yamanywa rwahaye ngo ejo urwo ruhara rw'iryo zuba rutamusiga agati agahwera dore ko ari agati kagihonga imirasire ihongera kagahonga sha Rukaya se wera Manu wanzanye mu nzu yawe uje kundakaza Rukaya nje urambwira ibyo ngibyo ndi urupfu ku buryo ndatoranye ndi urupfu none se bro wasohotse nkakubwira ko ari akantu ko kunywa mbazaniye kugira ngo mukomeze nyine wowe n'uwo mutembashyushyu wawe muri kumwe aho ngaho mw'imbere no kuba wavuga wajya ikibanza urasubirayo se ujya he wasohoka kuba basuze isamaza hanyuma rero nguyu umugabo wanyu nguyu ikibasumba nguyu mwihebeye nguyu ari muri ghetto ninuzi mwumvise uko abavuga mwese naho bavuze oya ntabwo ari bavuze hanyuma ariko rero sibyo kugira ngo twumvikanishe ikintu kimwe sibyo icyo ndashaka ni ibintu byo gutendeka giye wapi sinyibikozwa sibyo harya ubundi weho bimeze bite mae ibintu biba bigoye sinyweye umutipe yifate aze mu rugo ababyeyi banjye bose bahari
wanjye aze mu rugo afata irembo. Ngaho da. Man. Yafashe n'irembo. Mani bro. Mani wowe uri kubyumva gutya gusa. Mani bisamaza. Mani naranunguye. Kunavugaga ngo ninjye mukobwa ku isi urenze. Mani. Yagututse iki? Yagututse iki? Mani. Nanungu njye nyibitekereza mani nomjaba. Gusa mani. Yavuze ngo uri amasebwe nka zawutse ubwo waburenze mu masebwe. Mani nanubwo ndamase bro. Nanubwo ndamase ngewe ibazi ko yavuze ko ceceka. Hanyuma wowe bimeze bite? Urambonera ino nyana y'imbwara iraje ifasha abantu bashyize ku kagozi ku murongo twebwe turi we nani soni kirifata kizi ko cyagiye gusa kizi ko cyateye inda kirifata kiramfata kijya kunyereka ababyeyi we bro nago turagapira mwirirwa mukina nk'uwakunyegereza nkagufataga kumena urwo rutwe wakigoryiwe ko kimeze gusa nongegera y'urutwe gusa urambonera ko kimeze nanga amabyinka yani nicyo kibazo. Ako bisama n'umugome uyu mwana koko mwiza gutya umuteye indi igera hangaha urangije koko ukora ibintu nk'ibinga harya wowe ubwo byagenze bite? Nibyo ukwiriye ngwino akundi kutaha. Oya hagase mwayamuretse reka nitambike mutica umuntu. Wari umuntu garewa Imbwa bro. Ako se mureke twumva undi mwana. Babarira. Ndashaka Abayobozi. Sho mwaye mukuru afashe inguyu twiteho kamufata neza. Ni buri muntu afite ikibazo cye. Ako se bisama. Abantu muvugira nkaho oya ndagira ngo muticire umuntu hanga. Ngega byo nyine reba nk'umuntu umeze gutya. Nimbe natwe barakwiruka. Nabaga kontatire wagira yabameza bibi yabwiraga cyo reba nawe manu reba ihanganishe gisohore hariya gisohoke kize hano ko kibeza urambonye shamwa mahagurukije mahaguru tudore cyane nabi atayikuramo. mama muri ndagushaka hambone nta n'umutima kigira. Akose bisama sohoka hano. Uretse kumvugisha bisama urabona ibintu ukora ari byo kutabeshye. Oya ntabwo ari inde wunduhetse. Okay ngiye kubajyamo hagati karemba navuze ko twumvikana sibyo tujya kuza ngo twumvikane ni twumvikana smani nawe uri umuntu bro nawe uri umuntu nyine nkanjye nk'umuntu yirirwa ibeshya urasubiza karimo hari akasohotse ubundi ndafite akarimo hari agasohotse mwamwica mureka tumuhe ijambo basi bisamaza ijambo subakwiriye niri ijambo rihabwa abagabo uyu ni umugabo imbwa gusa bro bisama fungura iyo bitch soke tuyeme bisama nta jambo ufite genda ufata no kuruka nta jambo ufite genda aradusuma nagaruko twese watuzanyavu undi ko kadasohoka ko nta jambo ufite genda amahirwe mfite nuko ntigeze ndyamana nawe none bibaze iyo mba nararyamanye ibaze nk'uyu mwana yateye inda bro bisamaza n'imbwa mutuze nyine babwire yabaye imbwa n'ubundi si muratuze amagarikira kimwe mbakorera iki murashaka iki turashaka kumva wowe urashaka ubuyobozi wowe wojya ku ruhande nunashoboye n'ubundi wewe buretse hasigaye mwe murashaka iki buretse buye murashaka iki mwe ko wamusura hano tukamusohora n'iriya bitch nkwereke mwinjire mu nzu buretse ubundi ngewe sibyo
wowe iki ntago nkunda ibintu byo gutendeka sibyo niyo mpamvu mwese nababwiye kugira ngo umenye ko bababeshya sibyo ntago ndi isutu ariko ibi bintu ntago nta hantu byazageza urubyiruko mwinjira mukora icyo mushaka